Nshuti bavandimwe twishimiye kubakira kuri platform cyangwa urubuga rwacu rwa Foursquare TV. Muri kumwe n'umushumba mukuru w'itoro rya Foursquare Gospel Church, Bishop Dr Fidele Masengo. Foursquare Church ni itoro ryizera umwami Yesu nk'umucunguzi, nk'umukiza, nk'umubatiza w'umwuka wera, nk'umwami uzaza kwima ingoma idashira. Tugira amateraniro abiri anyura live ku cyumweru, amateraniro yo kuwa gatatu yo kwereza umunsi, aho tubagezaho ijambo ry'Imana, aho tubaha amahirwe yo gukurikira amateraniro yacu ndetse no gukora umurimo w'Imana hamwe natwe. Turabashimira kuduha umwanya, turabakunda, kandi mukore subscribe kugira ngo mujye mubona ubutumwa bwose tuzajya dushiraho. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Shuti bavandimwe, mwaramutse. Igitondo cyiza, igitondo Imana iduhaye kugira ngo tukishimiremo. Twishimiye kubana namwe, abo Imana yahaye amahirwe yo gukurikirana BTN TV muri iki gitondo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Tubanje kubiseguraho kubera yuko twagerageje kwikonekta no kuri YouTube channel, ariko kubera yuko twakoreye muri studio ntabwo byatworoheye. Abantu badukurikirana bari kure, muraza kubona iki kiganiro nyuma y'inyigisho, turaza kugishyira kuri YouTube, ariko ubu ngubu turabana gusa n'abadukurikira kuri televiziyo ndetse n'abadukurikira kuri Instagram. Twishimiye umunsi mwiza Imana iduhaye kugira ngo tuwishimire. Nanone ni amahirwe adasanzwe, ntakunze kugaruka kenshi mu buzima. Umunsi wa none ni umunsi ukomeye, twizeye yuko tukiriho n'iminsi yose iri imbere yacu. Nk'uko mubizi, ntidushobora kwivugaho kuko ntituzi uko izaba imeze, ariko nibura none ni umunsi wawe. Uyu munsi wawe rero Imana iguhe kuwishimiraho. Reka twakira abakristu bose ba Foursquare ndetse n'abandi bose badukurikirana muri uyu mwanya, ndetse tunabwira abari kure n'abari hafi ko tubakunda, tubasengera. Muri iki gihe abantu benshi batarasubira mu mirimo neza, ni igihe cyiza cyo kuganira n'Imana binyuze mu ijambo ryayo. Reka dusome muri Yohana ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana. Ndasoma igice cya 7, umurongo wa 37. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya 7, ndava ku murongo wa 37, ndaza kugera ku murongo wa 38. Nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru, ariwo munsi uruta yindi, Yesu arahagarara avuga cyane ati, umuntu nagira inyota azahondi anywe. Unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ibyanditswe bivuga. Reka subire some nanone mu butumwa bwiza ngo ame mu gitabo cya Yesaya, ubuhanuzi bwa Yesaya igice cya 55. Ndasoma imirongo gusa itatu. Yesaya 55, umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu, aravuga ngo, yemwe abafite inyota nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze, nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Niki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya nyakuri? Niki gituma mukorera ibidahaza? Mugire umwete wo kunyumvira, mubone kurya ibyiza, ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Mutege amatwi, muze aho ndi munyumve, ubugingo bwanyu ubone kubaho. Nanjye nzasezerana namwe isezerano rihoraho, ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranijwe. Ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana. Nakomeje gutekereza ku buzima bwo kunyurwa. Muri iyi minsi hari ikibazo cyane cy'ubuzima bwo kunyurwa. Hari uwanditse, ni umusesenguzi w'ibijyanye n'ubuzima, aravuga ngo umuntu ngo avuka arira, akabaho aganya, ngo agapfa atanyuzwe. Aya makuru numva arazima ubuzima bwacu twese. Umuntu avuka arira,
iyo umwana avuse nkuko mubizi kintu cyambera korararira noneho ngo akabaho aganya benshi duhora mu maganya y'ubuzima ngo hanyuma gapfa atanyuzwe ubuzima rero butanyuzwe n'uburyo umuntu ashobora kugera ku kunyurwa mu buzima niyo magambo natekereje kutuganira none mu usanganyamatsiko nise ngo mwese abafite inyota nimuze munywe nimuze kuri Yesu abafite inyota hari umuntu umwanditsi witwa Philip Param numwanditsi w'ibitabo avuga mu gitabo ciwe kivuga Life in Abundance avuga umugabo w'umuherwe umukire cyane ngo arufite inganda nishi inganda zikomeye zikora kandi zinjiza amafaranga menshi iyo bavuga ko umuntu ari umuherwe birumvikana yuko abakize cyane uwo muntu rero ngo hari gihe hagiye hatangira ibibazo mu nganda ziwe bitangira nko kuzamuka ibibazo bitangiye kuzamuka ngo yigira inama yo kujya kwiherera afata gahunda kujya kwiherera kugira ngo afate umwanya wo gutekereza ku bintu birimo biba mu bucuruzi bwiwe hanyuma ngo yagiye kwiherera yari kuri hoteli iri hafi rw'inyanja umugoroba umwe ngo ava mu cyumba ciwe amanuka ku nyanja iri ruhande rw'icyumba cyangwa kuri hoteli amaze kuhagera ngo asanga umuntu w'umurobyi wari ufite ubwato burobera muri iyo nyanja amaze kumugeraho ngo asanga umurobyi aricaye arimo aroba amaze kumugeraho asanze yicaye yarimo aroba ariko yarangije kuroba yicaye wa mugabo ngo aramubwira ngo niki kikwicaje kuki utakomeje kuroba undi ngo aramubwira ngo ifi nari nkeneye gufata narangije kuzifata zose uyu ni umwanya wo kuruhuka no kwicara amaze kumubwira ari amagambo wa muherwe ntiyabyumva ngo aramubwira ngo ariko ni gute ushobora guhagarika akazi ifi zigihari iyo umbwira ngo ntazihari nawe ifi ziracyahari wowe uricaye uvuga yuko izo wagomba gufata wazifashe undi ngo aramubwira nti rwose niko bimeze yewe nahagaritse akazi none aramubwira ngo ni gute utakomeza kuroba kugira ngo ukorere amafaranga menshi uzagera ahantu umuherwe nkanje undi aramubwira nti gukora amafaranga menshi ndabyumva ariko se ayo mafaranga menshi ushaka ko nkorera bimarira iki ndamubwira nti noneho numara gukora amafaranga menshi cyo bizakumarira uzicara uruhuke wa muntu warubaga ngo aramubwira ngo ndakubaza ibibazo bibiri ikibazo cya mbere wowe kuri umuherwe ko wakoreye amafaranga menshi ukaba uyafite ubu ngubu uricaye uraruhutse uranezerewe uranyuzwe undi ngo aramubwira ngo ntabwo nyuzwe ntabwo nicaye n'ubu ngubu mbona naje hano nazanywe n'ibibazo naje kubera yuko hari ibibazo bindemereye inganda zanjye zirimo utubazo naje rero kugira ngo ndebe uko nduka ariko byanze ahubwo n'ibibazo gusa ubona byicaye hano undi ngo aramubwira ni none se utekereza ko hari ikindi kinyicaje hano kitari ukunyurwa no kunezererwa ifi nafashe siziriba amagambo yumvikanye bishaka kuvuga ngo yesha nkumubwira ngo wewe uri umuherwe urakize ariko nanone ntunyuzwe uricaye ariko ntiwicaye urahagarara usa nk'udahagaze ufite ibibazo byinshi bijyanye n'ubukire bwawe kandi mu yandi magambo nashatse umunezero wawe ndawubura kumbwira ko nkomeza gukora kugira ngo mere nkawe so kumbwira yuko nyurwa ahubwo no kumbwira yuko nkomeza gukora n'ubundi bibazo bikiyongera ikindi uko wabonye nicaye hano ngenda nyuzwe kubera yuko hari ibintu nka bitatu byabaye icya mbere narangije gukora icya kabiri hari ifi nafashe icya gatatu amasaha yanjye yo kuroba yarangiye aya n'amasaha yo kunezerwa kubera yuko izo nari nkeneye kuri uyu munsi nabibonye aya makuru arashaka kuvuga ngo abo dutekereje cyangwa dutekereza ko bakize atari bo banyuzwe abo dutekereza ko bakenye atari bo babayeho nabi mubanganye vuga ngo umuntu ashobora kuba ari umuherwe
ameze neza afite amafaranga menshi ariko akaba ubuzima butanyuzwe umuntu none akaba ashobora kubaho ubuzima budafite amafaranga ariko afite amahoro muri we binyibukije umuntu twigeze kuganira ambwira ukuntu yasengeye kujya muri Amerika yumvaga ashaka kujya muri Amerika guturayo igihe kigeze Imana ikingura uwo muryango aragenda amaze kugerayo ahageze mu gitondo kimwe abona yahageze bamuheza inzu ahitiramo batangira kumwereka akazi kwezi kurashira kwa kabiri nyuma y'amezi arindwi nibwo twahuye turaganira arambwira ngo arumva umutima utanyuzwe ngo ashaka gusubira muri Afrika ntazi uko azabigenza ariko niho yumva hari amahoro ye tuganiriye mubaza impamvu atanyuzwe hariya arambwira ngo nagiye muri business zose yariya zirananira ngiye mu nganda zabo mbasanga akazi gakomeye bisa nkaho nsanga aho navuye hari amahoro kurutaho nagiye isi yose rero nta makora nta mahorari abakire barataka nk'abakene hanyuma abakenye akaba ari usanga rimwe na rimwe babayeho nk'abakire nubwo nta wifuza kuba mu bukene ariko nanone kubura amahoro nibwo bukene bukomeye nibuka muri 2016 nigeze kujya gukora mu ntari imwe muri Kigali mu Rwanda mu ntari imwe mu Rwanda mvuge gutyo maze kuhagera nsanga umuntu wari ufite hoteli ikomeye ye arambwira ngo arashaka ko tuganira mugoroba umwe turicarana tugomba kuganira ambwira bimwe mu bibazo afite mu magambo yateru yarambwira ngo uzi hoteli yitwa gutya ndambwira nti ndayizi rwose nubwo ntarayigeramo ariko ndayizi arambwira ngo iriya hoteli yatejwe cyamunara nyirayo afite ibibazo nk'ibyo nari mfite ndetse ngifite none ibibazo yari afite by'amafaranga ya banki nibyo bibazo nanjye mfite none mushaka kuvuga ngo ibibazo yahuye nabyo atuma amashobora guhura nabyo arambwira ngo ubu ngubu ndatekereza inzira ebyiri inzira ya mbere n'ukwiruka ngasa nk'uhunze inzira ya kabiri n'ukuyahura kubera yuko nubwo mfite iyi hoteli ikomeye mwarayemo mwaboneye mu ibyiza njyewe nta mahoro mfite arambwira ngo si ibyo byonyine gusa hari ibintu byiyongereyeho nagiye kureba muganga asanga ndwaye umutima ndakeka yuko umutima wazanywe no gutekereza ibibazo by'iyi hoteli urugo ntirumeze neza madame ntituvuga rumwe ku amazi iminsi tutabana mu cyumba ntakimvugisha yibera mu byiwe mba mu byanjye niwe ari kumfasha muri ibibazo ariko ntituganira cya gatatu arambwira ngo uretse kurwara umutima uretse ko tutavugana na madamu none uhajemo ikindi gikomeye ntabwo ngisinzira ndaryama sinsinzire nagiye kwa muganga ngira ngo amfashe avure muganga arambwira ngo ndeke n'inzoga kandi izo nzoga nizo zamfashaga iyo ntasinziraga nanywaga inzoga namara kunywa n'inshi akabwo nirambika mu yandi magambo nasaga nkaho shakisha refuge mu nzoga none nazo muganga arazimbujije navuye kwa muganga numva nshitse intege biba ngombwa ko njya kureba umukansera nagiye kureba ni n'umupadiri yakoze n'umupadiri ari gukora na counseling mpageze turaganira anganiriza ibibazo mfite ambaza ibibazo mfite bikomeye biremereye mubwira ko mfite ibibazo bikomeye bya hoteli tumaze kuganira ku bibazo bya hoteli hari ibintu bikomeye yambwiye arambwira ngo iyo hoteli ufite umwenda wa banki ufite umwenda ugiye kingana gute ufite amafaranga nka ugomba kwishyura banki mubwira amafaranga ngomba kwishyura banki mubwira n'imyaka ngomba kwishyura banki yari imyaka igera ku myaka 15 noneho ambaza imyaka mfite mubwira ko ndengeje imyaka 60 maze kumubwira ayo magambo arambwira ngo ikintu kikuremereye ni ikintu gitoya nticyagomba kukuremerera kubera yuko urengeje imyaka 60 umwenda wa banki ufite imyaka 15 irenga bivuga ngo uwo mwenda si wowe uzawishura uzishura abandi ndibiguteza ikibazo kuko n'umwenda imyaka yawe ufite n'imyaka yo gukora n'imyaka y'ubuzima si wowe uzishura uriya mwenda ni amaze kumbwira ayo magambo noneho numva aramvanze kubera yuko yarambwiye ko no kubaho ndakiriho yarambwiye yuko ngiye gupfa n'iyo hoteli naruhiye ikazasigarana abandi ubu rero numva byandenze aya magambo nashatse kubabwira ukuntu abantu benshi bafite ibibazo nyira ngo yarambwiye ngo umuntu aheruka kuganira nawe n'umupastori nganiye n'umupastori noneho
nawe yambwiye ibindi biremereye agiye kumbwira arambwira ngo bishobora kuba ari karande namubwiye ukuntu ntangira gukora bigahagarara byatangira kuzamuka bigahagarara nagera hano nkabona ngiye gusubira kwisuka none ndamubwira nti burabona hoteli bagiye kuyiteza igihe naganiraga nawe arambwira ngo ni karande none karambwira ngo nkore sessions za deliverance zijyanye no gukuraho karande ndashaka ngo umbwire niki wamfasha ndavuze cyane uko twaganiriye nuko twashoboye gukomezanya nyuma y'ibyo bibazo twaganiriye uwo munsi wa mbere ndashaka kuvuga ngo abantu benshi bafite ibibazo kandi babuze aho babikwiza benshi bari mu buzima butaboroheye kandi ni bisanzwe uriya mugabo tumaze kuvugana yarambwiye ngo umupasteri baganira amubwira ibya karande ngo yahise yibuka amagambo akomeye ngo yibutse yuko we yabaye umupadiri ngo kandi ngo agitangira mu gipadiri ngo yari yarasinye ikintu bita veux de pauvreté bivuga ngo azahoraho ari umukene none rero ndabona navuye mu gipadiri ndashaka nari mfite ubuzima nari mfite abana ariko ndimo ndabona ryasezerano ry'ubukene nasinye ariryo rigenda rimurikirana bivuga ngo uyu mupasteri ibyo yambwiraga bya karande birasa nk'ibigenda biza bigaruka ndashaka kuvuga ngo aya makuru yose nayavuze nshaka kuvuga ngo hari ibibazo hirya no hino ariko hari umwami nshaka kubabwira nakunze amagambo ya Yesu reka nsubire muri context y'ijambo twasomye Yohana igice cya 7:37 Yesu yamenye iminsi mikuru y'Abayuda murabizi yari umuyuda kandi ibyabaga mu Bayuda aho yakoreraga yagombaga kubimenya noneho barabimubwira baramubwira ngo urabizi tugiye kujya mu minsi mikuru yari iminsi mikuru y'ingando iminsi mikuru y'ingando cyangwa fete de tabernacle mu Gifaransa cyangwa de tente mu rundi rurimi Gifaransa nanone iyo fete de tabernacle ni umunsi cyangwa ni iminsi abayuda bizihizaga cyane yari iminsi biziza kuvigiye cyamos yabaga mu kwezi kwa karindwi cyangwa igiba n'ubu ngubu biracyakomeza igiba mu kwezi kwa karindwi igiba mu kwezi kwa karindwi ni ihoraho muri Isiraheli iyi minsi barayizihiza bibukaga urugendo rurerure rwo mu butayu urugendo babaye mu mahema murabizi mu butayu babaga mu mahema ariko bakibuka cyane ikiruhuko Mose yabahaye bakibuka cyane cyane n'isezerano ryo mu gihugu no kuba mu gihugu cy'isezerano bivuga ngo icyo gihe cy'ubutayu babaga mu mahema ariko bakibuka yuko bagiraga umunsi w'ikiruhuko ya sabato bakanibuka yuko byageraga igihe byageze igihe ya minsi y'ubutayu irarangira bajya mu gihugu cy'isezerano none ubuzima burasubirana muri iyo minsi munani mikuru iyo minsi mikuru yabo y'ingando yamaraga iminsi munani n'ubu ngubu imara iminsi munani mu gitabo cy'abalewi 23 umurongo wa 33 kugera kuri 36 havuga neza ibyo bakoraga muri iyo minsi y'abalewi cyangwa iyo minsi yabo y'ingando bavaga mu mazu batuyemo makajya hanze bakubaka amahema hanze bigasa nkaho bagiye inga bakoze ingando bakatinda cyane bamara kuatinda ufite niho batangiye kwita ngo ni iminsi y'ingando bafataga amahema bakayashyira hanze bakatinda nicyo bitaga guca ingando no kuvuga ngo bavuye mu mago bagiye gutinda hanze ngira ngo naho amagambo y'ingando yavuye kini nayo abantu basoma bibiliya amakuru ya Petero ari kumwe na Yesu na bene se bari ku musozi wo kurabagirana bibiliya ivuga yuko ngo bahageze bahura na Mose na Eliya ngo aravuga ngo ndacingando hano bivuga ngo ndashaka gutindana namwe hano rero gucingando byavugaga gutinda hanze bageraga aho hanze bagatinda bari mu mahema bivuga ngo yari igihe kimisi mikuru bakorera hanze njya mbona mu Burayi muri Amerika bagera igihe mu gihe cyo muci bava mu mago bagatura hanze bakatinda bakubaka mahema bakarira bakaryama bagakora barbecue n'ibindi byo kwishimisha abanyisire rero babikoraga ari mihango y'idini bibukaga ibintu nka bine bikomeye bakoraga ibintu nka bine bikomeye ikintu cya mbere batambaga ibitambo
niyo mpamvu bayita mu rundi mu kindi kinyarwanda iminsi y'umuganura. No kuvuga ngo iriya minsi ya tabernacle cyangwa iriya minsi mikuru y'ingando yitwa nanone iminsi y'umuganura, kubera yuko mu buzobejeje muri uwo mwaka wose bazanaga mu buzobejeje bakabisangira akaba nibyo batambira Uwiteka. Nico gihe batangaga amaturo y'umuganura, bivuga ngo byari bihe byiza bahuraga batanga umuganura. Ikindi basomaga amategeko ya Mose, bayigishaga abana, cyabaga igihe cyo gutoza abana babigisha amategeko ya Mose. Ikindi baminjagiraga ngo amazi meza, bibuka amazi Mose yakuzuye mu rutare, icyo gihe bagakora karasisi cyangwa procession bagenda bavuga amagambo avuga amategeko ya Mose. Ikindi cya kane bararyaga baranywaga cyane cyane bakoreshaga vino. Ayo magambo ibyo bintu uko ari bine barabikoraga, nari mbivuze neza ngo baratambaga ibitambo umunsi w'umuganura, basomaga amategeko ya Mose, bamijagiraga amazi bagakora procession cyangwa akarasisi, icya kane bakarya bagasangira bakanywa kugeza igihe basindiye. Yesu rero bamusaba kujya muri iyo minsi mikuru y'ingando. Muribuka ko Yesu yaje ari Mesiya, ntibumva gukunda umuntu yaza ari Mesiya ngo areke kujya mu minsi mikuru y'Abayuda. Icyo bamusabaga rero baramubwiraga ngo iminsi mikuru y'ingando ugomba kuyibamo nk'uko n'abandi Bayuda babigenza. Cyane cyane bari bafite n'impamvu yo kubimubwira, bari bazi yuko bazakenera ibiryo, bazakenera ibinyobwa, bakaba bazi yuko yatangiye gukora ibitangaza. Muribuka yuko hari igitangaza Yesu cya mbere yari yakoze cyo guhindura amazi kuba divayi. Baramwifuzaga, bumvaga yagendaga muri bariya bantu noneho agakora ibitangaza. Usomye muri Yohana igice cya karindwi, reka nsome kuva ku murongo wa kabiri kugera ku murongo wa kane, mwumve amagambo yatumaga bahatira Yesu kujyayo. Biravuga ngo iminsi mikuru y'Abayuda yitwa ingando yendaga gusohora, ngo nuko bene se baramubwira bati vano ujye i Yudaya kugira ngo abigishwa bawe barebe imirimo ukora, kuko ari nta muntu ushaka kumenyekana wakora ikintu mu rwijo kuko ukora iyo mirimo, ngaho genda wireke abari mu isi bose. Bene se babivugiye batyo kuko batamwizeraga, basanga bamubwira ngo iki ni gihe rero cyo kujya kuvuga imirimo ikomeye, cyo kujya guhindura amazi kuba divayi. Nubigeraya mu Bayuda barakwemera, bumvaga bashaka ko noneho yahoraga akora imirimo ikomeye, bumvaga ayikoreye mu ruhame rw'abantu benshi aho bahuriye bose, ari uburyo bwo kwipozisiona no kwerekana ko ari Mesiya. Ariko Yesu ababwira amagambo akomeye yayana asa nayo yavuze nanone mu bwe bw'ikana y'i Galilaya, arababwira ngo igihe cyanjye ndikirasohora ngo ariko igihe cyanyu gihoraho iteka. Ni nkawe yababwiraga ngo mwebwe igihe cyanyu cyo kugenda kirasohoye, mugende njye wigende kirasohora. Bibiri nyereka yuko bamaze kugenda yaje kubakurikirayo agenda nyuma yabo. Nkwamaze kwashika yicara inyuma, abantu bamenya ko yaje, baza kumubona afashe ijambo atangira kwigisha, ndetse ngo batangazwa n'ukuntu yigishije. Yavuze amagambo y'ubwenge, yavuze amagambo ahumuriza, yavuze nk'umuntu wize kandi bazi yuko atarize. Byarabatangaje kubera yuko ntiyari yarize mu ishuri bita Ecole Rabbinique, abantu bigiragamo, bigagamo amategeko, bakigagamo na teoloji cyangwa idini, ariko bumva vuza amagambo akomeye. Yesu arongera ari karumara ceceka. Umunsi wa nyuma w'ingando, navuze yuko iriya minsi mikuru yamaraga iminsi umunani, yatangiraga ku isabato igasozwa ku isabato. Iminsi umunani, iriya munsi wa mbere w'ingando utangiye, munsi wa nyuma nako ugeze, niwo munsi Yesu yahagurutse avuga amagambo akomeye. Bisobanure, barangije gukora procession nkuko nabivuze, batanze ibitambo, barangije gusoma no gusobanukirwa amategeko ya Mose, ibyo byose babikoze, barangije kurya ndetse barangije kunywa ndetse basinze. Ariya magambo yayavuze barangije gahunda zose, barimo basoza umunsi mukuru wa nyuma, wari umunsi wundi w'agashyinguracumu. Ni umunsi abantu banywa n'inshi, ni umunsi basinda, ni umunsi bishima. Barimo basoza rero, ni umunsi Yesu yahagaze ababwira amagambo akomeye. Arababwira ngo abafite inyota, yemwe abafite inyota nimuze munywe. Hari ikintu gitangaje
cyanshimishije ni ukubwira abantu bamaze iminsi irindwi banywa iminsi irindwi banywa vino bari barabitse kuko ni iminsi mikuru itarabatunguye bayitegura umwaka wose hanyuma ukababwira ngo abafite inyota umuntu yakwibaza ngo umuntu yanywa kuwa mbere kuwa kabiri kugera ku munsi wa karindwi wagera ku munsi wa munani barimo basoza ukabwira abantu ngo abafite inyota umuntu nagira inyota inyota yavugaga ni iyihe inyota yavugaga mu buzima bwacu igaragara gute reka mvuga ya magambo atangaje ubundi iyo uhuye n'abantu banywa inzoga nibo bakubwira yuko inyota yiyongereye umuntu aranywa agatangira kunywa aho kugira ngo asoze akakubwira ko inyota yiyongera nkuko umuntu akomezanywa ni ko inyota ikomeziza ibyo narimvuze abanywa inzoga n'ubusambanyi niko bimeze umuntu atangira gahoro uko abitindamo ni ko inyota yiyongera muri iyi minsi biratangaje biratangaje kandi birababaje kubera yuko abantu baranywa ntibahagarike abantu bagasambara ntibahagarike kandi byageze mu ngeri zose mu batoyi no mu bakuru mu bizi n'abatarize sinzibagirwa amakuru mu minsi ishize nahuye n'umwana umwana w'umukobwa w'imyaka 17 aza kumbwira ngo musengere amaze kuhagera arambwira ngo afite ikibazo kiremereye n'umwana w'imfubyi wari ufite abandi bana batatu bavukana arera yapfushije ababyeyi bombi niwe mwana wareraga abandi none arambwira ngo ikibazo gikomeye afite musaza wiwe w'imyaka 15 n'igicaho ngaho hafi 16 ngo yagize ikibazo gikomeye yamubwiye ko arwaye impsiko yumvaga ameze nabasa nkaho arwaye impsiko ngo ukuntu yihagarikaga bikagorana none ngo amujyana kwa muganga ageze kwa muganga basanga wa mwana w'umuhungu w'imyaka hagati ya 15 na 16 arwaye indwara zifatira mu myanya mpuzabitsina bishaka kuvuga ngo wa mwana w'iyo myaka yishoye mu bintu by'ubusambanyi amuganirije yanga kumubwira yumva wenda yamuganiza kugira ngo bazatange n'ikirego kubera yuko yafashwe yanga kumubwira ibyo ni ibintu duhura nabyo umunsi ku munsi buriya mubajije amakuru y'abana biga muri secondaire mu bigo by'amashuri bari munsi ya 18 musanga abantu benshi muri abo ngabo barijereje mu bya by'ubusambanyi bivuga ngo n'ubuzima abantu batangira ari batoya biteye agahinda kubera yuko ibihe turimo izo nyota zaraje abantu bose bafite ikibazo gikomeye mu miryango birahari muri sosiyete birahari mu mashuri birahari mu rushako birahari abakuze biteye ubwoba ndibuka ubushize naganaga n'umuntu ambwira ngo agomba gucatinga n'abantu kandi bacatinga message zitameze neza mbi cyane ku buryo iyo umugabo yinjiye ahisha telefone umugabo yasohoka akayifata agatangira kuvugana n'abandi bantu bo hanze message telefone yiwe umunsi umwe umugabo ayigwaho ayirebye asanga irimo umwanda irimo ibiganiro bipfuye utatekereza yuko umugore wubatse yakomunika n'undi muntu umugabo muri ayo magambo bishaka kuvuga ngo ibyo ni ibibazo bikomeye hari inyota zitari nziza kandi uko abantu bakomeza kubyinjiramo niko bikomeza kuba bibi hari amagambo akomeye twasanze mu gitabo cya Yesaya. Yesaya aravuga ngo muratanga ifeza mukagura ibitari ibiribwa. Turataka ubukene. Akenshi tuvuga ko nta mafaranga. Ariko murebye abamariye amafaranga mu ndaya, abamariye amafaranga mu nzoga, abamariye amafaranga mu busambanyi, abagura ibiyobyabwenge. Imiryango ifite ubukene kubera yuko imitungo y'umuryango itari mikoresho ibyo yagombaga gukora ibyo yagombaga gukora si byiri mikora ibyo amafaranga yagombye gukora mu rugo si byo arimo akora abantu baragura inzoga bakagura ibiyobyabwenge bakagura indaya ubuzima bubi ubuzima bwangiriza abo mu muryango ariko abantu bakabitanga amafaranga bakabishyira mu mwanya wa Isaya aravuga ngo murakorera ibidahaza inganda zirakora ibiribwa abantu ntibabigure ahubwo zakora ibiyobyabwenge abantu bakabigura nijya bitangaza muri hari inganda zitage zihomba inganda zikora inzoga ntizihomba inganda z'amatabi ntizihomba ariko inganda z'ibiryo hari nishi zatangiye zahagaze kubera iki
kubera yuko abantu bafite amafaranga yo kugura ibidahaza ibitari ibiryo nyakuri ariko ntibafite amafaranga yo kugura ibiryo. Hari aho usanga umugabo agura ibiyobyabwenge, agura inzoga, agura itabi ariko atagira amafaranga yo guheza umugore ngo ahake. Umugore yamubwira ngo zana amafaranga yo guhaba akabipfa, abana basaba biswi bakabipfa, ariko amafaranga y'inzoga n'amafaranga y'itabi kujya mu kabari kujya kureba imipira ntibihagarare. Reka mvuge ibintu nka bitatu umuhanuzi yavuze bishimishije. Yesaya kimwe na Yohana bigarukaho avuga ibintu bitatu. Ikintu cy'amera avuga ngo nimuze muhabwa amazi, nimuze ku mazi, n'udafite ifeza naze. Yesu avuga n'umusamariyakazi yamenye yuko afite ikibazo gikomeye. Umusamariyakazi uvugwa mu gice cya kane cy'igitabo cya Yohana, Bibiliya ivuga yuko yari yarahinduye abagabo ahura na Yesu. Yesu amuganiriza yaramubwiye ngo ufite abagabo batanu n'uwo muri kumwe si uwawe. Bivuga ngo yari ageze ku bagabo batandatu: umugabo wa mbere, umugabo wa kabiri, inyota idashira, ubuzima bw'ubusambanyi budahagarara, kugeza igihe yagize isoni akajya kuvoma amasaha abandi bari mu rugo, akagenda saa sita abandi bari mu rugo. Yesu amurebye aramubwira ngo ufite ikibazo, ufite abagabo batanu n'uwo muri kumwe si uwawe. Ndashima Imana yuko hari umugabo wa karindwi. Abagabo batanu uwo bari kumwe si uwe, ubwo ni batandatu, ariko ahura n'umugabo wa karindwi witwa Yesu. Iyo uhuye n'umugabo wa karindwi witwa Yesu, ajya ahindura ubuzima, ajya atanga amahoro. Abadafite amafaranga nimuze ku mazi. Yesu yavuga ngo ninjye utanga amazi y'ubugingo. Yaramubwiraga ngo abandi bose mwahuye nabo ntibamara inyota, ariko hari umara inyota, hari ijambo rimara inyota. Iyo uhuye na Yesu ubuzima burahinduka. Yesu avuga amazi y'ubugingo, yavugaga umwuka wera. Iyo umwuka wera yinjiye mu buzima bw'ubuntu, hari ibyo ahindura, hari ibyo yica, hari inyota anyoha, hari n'izindi atera. Atera inyota ijambo ry'Imana, atera inyota yo gusenga, atanga ubuzima guhinduka, atanga kunyurwa. Niwe gisubizo cy'isi ya none, amazi y'ubugingo. Abafite Yesu bafite amazi y'ubugingo. Muri Yohana havuze ngo abantu bafite Yesu, abafite Yesu ngo amazi y'ubugingo ngo azadudubiza mu buzima bwabo. Umurongo wa 38 aravuga ngo unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga. Ndetse bakavuga ngo ibyo yabivuze yerekeza ku mwuka wera uwo abamwizera bendaga guhabwa. Iyo umwuka wera yageze mu buzima bw'abantu, hari ibyo yica, akuraho inyota z'ubusambanyi, akuraho inyota z'ubujura, akuraho inyota z'ibiyobyabwenge, akuraho inyota inyota z'inzoga n'ibindi byose, agashyiramo inyota y'ijambo ry'Imana, agahindura ubuzima. Icya kabiri umuhanuzi avuga ni vino. Muri Bibiliya vino ntifatwa nk'uko tuyifata mu buzima busanzwe. Iyo umuntu avuze vino, abantu benshi batekereza ubusinzi, ariko vino muri Bibiliya ifatwa nk'ishusho y'ibyishimo. Zaburi 104:15 aravuga ngo Yesu atanga vino ishimisha imitima y'abantu. Nta wundi utanga vino ishimisha, nta byishimo nyabyo uzabona bitari muri Yesu. Ibindi byose ni ukwikirigita ugaseka. Muri Yesu niho haba ibyishimo. Umwuka wera niwe utanga ibyishimo. Afite umwuka wera, temperature y'ibyishimo yiwe ihora iri hasi. Nushaka kugira temperature yo hejuru y'ibyishimo, wakire umwuka wera, wakire Yesu, kuko nta bundi buryo wabona ibyishimo nyabyo. Nyambwira abantu, urasinda akanya gatoya ukibagirwa ibibazo, zakuvamo ukabyibuka uko byakabaye. Urasambana akanya gatoya ukinjoyinga, warangiza ukabara ubuzima bwose. Niho hazamo inda zitateganyijwe, niho hazamo indwara utari uzi kuzarwara, niho hazamo kubabara, niho hazamo gufuhirwa, niho hazamo guhunga abandi. Kuko wari wigeze ambwira ngo natwaye abagabo b'abandi ngo umusigaye ntinya gusohoka, kubera yuko abagore babo at any time banyica.
bivuga ngo yabitangiye azingwara enjoyinga bikarangira ari akababaro n'agahinda. Nyambwira abantu ngo nta handi handi bamarira agahinda uretse muri Yesu, kuko utarajya muri Yesu uzahora n'agahinda. Ubundi dufite abantu benshi babana n'ubwandu, ubwandu bwitwa agahinda. Mu gitondo n'agahinda, ku manywa n'agahinda, nimugoroba n'agahinda. Akenshi afata ibiyobyabwenge, afata inzoga kugira ngo arebe ko agahinda kashira. Ndikazashira nkeretse wakiriye Yesu. Ni utanga vino nyayo itanga ibyishimo, ni umara ikababaro n'agahinda. Ababana na Yesu babana n'amahoro, muri we dufite amahoro. Ababwira ijambo rya gatara abwira ngo ni muze mwakire n'amata. Nakunze ariya magambo, mwakire amazi, mwakire vino, mwakire amata. Amata niyo ndyo yuzuye ishobora gutunga umuntu. Muri Bibiliya amata asobanura ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu muri Petero wa mbere cya kabiri umurongo wa kabiri kubwira kwa kane avuga ngo mumere nk'impinja zivutse vuba, mwifuze amata y'umwuka adafunguye. Ijambo ry'Imana ni amata atunga ubugingo kugira ngo abakuze abageze kugakiza. Nushaka gukura neza soma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana abantu benshi bahozwa niryo ritunga ubugingo. Turashaka gutunga za Bibiliya, ariko ndushaka ko Bibiliya zidutunga. Mureke aho gutunga ijambo ry'Imana twemere ko naryo ridutunga. Ubuzima bwacu rero bugomba kuba bushamikiye mu ijambo. Ijambo niryo ritunga umuntu. Yesu aravuga ngo umuntu natungwa n'ibiryo, ntidutungwa na kawunga, ntidutungwa n'umuceri n'ibirayi n'ibitoki, dutungwa cyane n'ijambo ry'Imana. Iyo ukomeye mu ijambo buriya uba ufite ubuzima. Asoza avuga aya magambo ndimo ndasoza ngo ibyo byose mbabwiye ari amazi, ari vino, ari amata, nasobanuye neza ngo muzabibona nta kiguzi mutanze. Uvuganye n'abantu mu buzima busanzwe bakubwira bije bashira mu kugira ngo bashaka amahoro, ntayo bazabona. Bazakubwira bije bashira mu kugira ngo barwanye gahinda, ntayo bazabona. Barakora depense nyinshi ariko ntibashaka kwakira Yesu ngo ahindure ubuzima bwabo. Ndashaka kubabwira ngo iki ni igihe cyo kuza ukanywa, kandi muri Yesu niho hari amahoro. Njye ubabwira ndabizi, nabayeho ndakijijwe kugeza muri 97, nigaga muri kaminuza, nzingo ubuzima nabushakira mu kabare, nabushakira mu ndaya, nabushakira ibyo byose abantu bose bagerageza, nanjye narabigeragezaga, nzingo byampa amahoro. Nta mahoro y'umunyabyaha, ni ku ijambo ry'Imana rivuga nta mahoro y'umunyabyaha ntayabaho. Muri Yesu niho hari amahoro. Wakire Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, wakire n'amahoro atanga. Atanga amahoro, agira neza. Nuvugana n'abantu benshi mu buzima busanzwe ababuza amahoro bose, muri Yesu hari amahoro. Mwese abafite inyota nimuze munywe. Turenge birya tumenyereye, turenge imitambagiro isanzwe, turenge ibitambo bidasobanutse, turenge idini, kuko Yesu ntabwo ari idini. Yesu n'ubuzima. Iyo ageze mu buzima ahindura ubuzima. Abantu benshi bishwe n'idini. Niba waragerageje idini bikanga, gerageza Yesu. Ndamugushimira, hari icyo yahinduye muri njyewe, hari icyo yahindura muri wewe. Uyu munsi wakire Yesu kugira ngo ugire amahoro atanga. Umwuka wera ajye mu buzima bwawe ahindure kimwe ku kindi. Ushobora kubaho udafite amafaranga ariko ufite amahoro. Ushobora kubaho utarize amashuri menshi ariko ufite amahoro. Ushobora kubaho udafite akazi, kuko amafaranga n'amashuri n'amazu menshi n'imodoka n'ibindi byinshi mutekereza ntibitanga amahoro. Yesu niwe mahoro isi ikeneye. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana ndagushima igitondo cyiza utuganirije. Reka buri muntu wese wumvise iri jambo mwami, benshi bafata icyemezo cyo kukwakira nk'umwami n'umukiza. Iyo ugeze mu buzima bw'umuntu urahindura. Ndabizi neza hari byinshi uhindura mu buzima bw'abumvise iri jambo. Abafite inyota nibaze banywe, baze bahure nawe, ubuzima bwabo buhinduke. Bishimire umubyibuho mwiza utanga. Ndabizi neza yuko umubyibuho w'umutima uruta cyane ibyo abandi bantu bagerageza byose. Urahari kandi uririyo, uri ubuzima.
birenze ibyo abantu batekereza birenze amagambo ubuzima bwacu umwami warabuhinduye uhinduye nubwo abenshi batwumva icyoro ni cyawe iteka ryose amen murakoze imana ibaho umugisha bavandimwe twishimiye kubakira kuri platform cyangwa urubuga rwacu rwa Foursquare TV muri kumwe n'umushumba mukuru w'itoro rya Foursquare Gospel Church Bishop Dr Fidele Masengo Foursquare Church ni itoro ryizera umwami Yesu nk'umucunguzi nk'umukiza nk'umubatiza w'umwuka wera nk'umwami uzaza kwima ingoma idashira tugira amateraniro abiri anyura live ku cyumweru amateraniro yo kuwa gatatu yo kwereza umunsi aho tubagezaho ijambo ry'Imana aho tubaha amahirwe yo gukurikira amateraniro yacu ndetse no gukora umurimo w'Imana hamwe natwe turabashimira kuduha umwanya turabakunda kandi mukore subscribe kugira ngo mujye mubona ubutumwa bwose tuzajya dushiraho Imana ibahe umugisha murakoze